Yesu ashimwe, amahoro abe iwanyu, amahoro abe iwacu, amahoro abe mu bakunda Imana, amahoro abe mu bategereje kuza kwa Kristo, amahoro ya yandi Kristo yadusigiye avuze ngo mbahaye amahoro, ngo simbaha nk'uko ab'isi batanga, ngo ahubwo amahoro yanjye abe muri mwe. Rero nshuti bavandimwe, nshuti z'umusaraba, bakunzi bagenzi bajya mu ijuru, amahoro y'Imana abe muri mwe. Iri jambo rifite imbaraga uko uryizera, uko uryatura. Amahoro ni ikintu gihenze, amahoro ni ikintu gihangayikishije isi, amahoro ni ikintu gihangayikishije sosiyete, amahoro ni ikintu gihangayikishije abantu. Rero nshuti zanjye, amahoro abe iwanyu, amahoro abe iwacu. Ndabibasabiye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Rero tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni imibereho, ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni imbaraga, ijambo ry'Imana ni umuti uvura, kandi ijambo ry'Imana ni inkoni wakwitwaza. Rero ijambo tugiye kuganira riri muri Zaburi ya 51 ku gice cya 11. Ni ijambo nise ngo "Hisha amaso yawe ibyaha byanjye". Haleluya! Narisomye, nditekerezaho, numva ni isengesho nasenga, numva kurisenga mu isengesho ntibihagije, numva naribwira isi, ariko mbona nta yindi nzira nabona, ndavuga nti reka mbikore gutya, uzagira amahirwe akaryumva rizamugirire umumaro, nirimugirira umumaro nawe azaribwira abandi. Haleluya! Ni ijambo, inshuti zanjye, buri muntu wese, ntabwo twavuga ngo turi intungane, ntabwo turagera aho umwanzi atarasa imyambi, turacyari mu isi, kandi ngo turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Rero ngo umuririmbyi niwe waririmbye ngo mu isi ndasana n'ibyaha. Haleluya! Rero hari igihe wenda warashwe umwambaro uraguhinguranya, hari igihe narashwe umwambaro urampinguranya, hari icyaha gikunda kukwizingirizaho, hari icyaha ukunda kurwana nacyo, ariko icyo cyaha cye kukwihebesha, ahubwo hari uwanesheje ibyaha. Rero nafashe aka kanya ndavuga ngo reka nganire n'abantu, uzumvira ijambo hari ikintu cyamugoye mu mutima. Hari n'igihe nta cyaha ufite, ahubwo intambara zabaye nyinshi mu buzima, ujya mu mwijima, ujya mu gahinda, mu maganya, ugera kwitotomba no kwiheba, wumva ubaye kure y'Imana. Ariko nta kure y'Imana habaho. Ahubwo soma iyi zaburi witonze, ubwira Imana uti ndakwinginze, hisha amaso yawe ibyaha byanjye. Haleluya! Nshuti zanjye, fata akanya gatoya ubwira Imana uti Mana y'amahoro, se w'Umwami wacu Yesu Kirisito, ndakwinginze, hisha amaso yawe ibyaha byanjye. Hari igihe tugendana gutya ukabona wenda nta kibazo mfite, ariko ntawamenya mu mutima wawe, wowe urabizi. Bwira Imana uyinginga uti hisha amaso yawe ibyaha byanjye, usibanganye ibyo nakiraniwe byose. Hari igihe umwanzi ajya kuzanira urupapuro, hari igihe utangira gusenga, hari igihe utangira kuganira n'abantu, umwanzi agahita azana urupapuro, akazana filime imbere yawe, akakwibutsa ibyaha byawe, akakwibutsa icyaha cyo mu busore, akakwibutsa icyaha wakoze mu mezi atambutse, akakwibutsa mu muryango wanyu uko byari bimeze. Ariko bwira Imana uti sibanganya. Nta kindi Imana isibisha, ni imbabazi zayo. Kandi imbabazi zayo zihishe he? Zihishe muri Kirisito. Rero bwira Imana uti sibisha amaraso ya Yesu icyaha cyanjye. Haleluya! Mana, undememo umutima wera. Imana nimara gusibisha amaraso ya Kirisito icyaha cyawe, irakuremamo umutima wera. Ariko biragusaba iki? Biragusaba ko watuza akanwa kawe ukabivuga, ukayibwira uti Mana, amaso yawe yahishe, hisha amaso yawe ye kureba ibi byaha byanjye, kandi sibanganya bishireho, undememo umutima wera, unsubizemo umutima ukomeye. Haleluya! Umutima ukomeye, nugera mu rugamba runaka ubashe kwihangana. Umutima ukomeye, niwinjira mu cyaha ubona ugiye kugwa mu cyaha, ugire umutima ukomeye, ubwire icyo cyaha uti hoya, hari uwo namenye. Nuhura n'umuntu akakwiyenzaho mu kazi ukora, mu buzima ubayemo, hari igihe uhura n'umuntu akakubwira nabi cyangwa akagukorera ikintu ukakibona ko aguhemukiye, umutima ugatangira wa kamere ugatangira kukubwira uti musubize. Abantu barakwita imbwa, ntakagusuzugure, kubera iki? Nawe mubwire. Kubw'umutima wa kamere ukifata ku gahanga nawe ugatukana, ukifata ku gahanga nawe ugashira isoni. Ariko nuba ufite umutima ukomeye, uwo muntu azakora ibyo byose, wihangane. Twibuke gatoya umunsi umwe Dawidi ngo yariho ahunga umuhungu we Abusalomu, ngo arangije ngo ahura n'umuntu, ngo aramutuka, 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 ngo ingabo za Dawidi ziramubwira ngo waretse tukagenda tukamwica. Ngo Dawidi arabwira ati: "Hoya, Uwiteka yabyemeye." Dawidi abasha kuva aho ngaho atamennye amaraso. Rero hari igihe ikintu kikuzaho ari umunzane wawe wapimwe kugira ngo urebe, upimwe urebe ko ushyitse, ariko kubw'umutima wa kamere kwihangana bikanga. Umuntu nimba agututse nawe ukamusubiza, nimba agukoreye icy'ubugome nawe ukamukorera ikindi, nimba aguhimye nawe ukamuhima, nimba umuntu umubwiye ntiyumve nawe ukavuga uti: "Reka nanjye mwihorere." Oya, Imana niguha umutima ukomeye ubashe kuresista ku cyaha runaka, ubashe kuresista ufate imyanzuro ikwiriye, ubashe kuresista mu bintu runaka, utambuka amahoro nta mwotsi ugucumbye inyuma. Haleluya! Ahari uhuye n'ikigeragezo kiri kukugora cyane, umuntu arakubwira ati: "Nubigenza gutya urabona igisubizo, nuca muri iyi nzira urabona igisubizo, ahari igisubizo kiraza byihuse." Bwira Imana iguhe umutima ukomeye, uresiste, wihangane mu kigeragezo, uzagisohokemo ushima Imana. Hari igihe ikigeragezo kikuzaho, hanyuma ukicira inzira ya panya ugasubizwa, ariko ukajya uhorana isoni zo gutinya kuvuga ngo Imana yankoreye iki ngiki, kuko uzi ko hari panya waciye ubona igisubizo. Ntabwo uzaba proud yo kuvuga ngo: "Imana ishimwe, nari mfite iyi ntambara gutya." Ntabwo bizagukundira. Ariko niwihangana kubwo kubwira Imana uti: "Mu mutima ukomeye," uzabitambukamo neza. Nugera imbere uzabashe kurambura amaboko, utange n'ubuhamya, ubwire abantu uti: "Nahuye n'ikigeragezo, ndihangana, mbona ndatambutse." Ariko nuca inzira ya panya, umutima wawe niworoha, Satani arakugira inama, urahura n'abafashamyumvire bakubwira ati, cyangwa se byanakubayeho, birangira wiciriye iyo nzira. None umwanzi ari kujya kuzanira igikuta akubwira ati: "Bimeze gutya na gutya." Rero bwira Imana uti: "Nundememo umutima ukomeye, ntune kure yo mu maso hawe." Haleluya! Kubw'icyaha nicyo cyakujyana kure y'Imana. Satani akajya akubwira ati, watangira gusenga agahita akwibutsa ati: "Ibi n'ibi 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 n'ibi," ugahita ujya kure y'Imana. Ariko Imana yibwira uti: "Ntunte kure yo mu maso yawe, kuko nagutakambiye ngo sibanganya ibyaha byanjye, ntunkureho umutima wawe, ntunkuremo umutima, umpe umutima, unsubizemo umutima ukomeye, uhishe amaso yawe ibyaha byanjye." Icyo gihe ntabwo uri bube kure y'Imana. Rero soma iyi zaburi witonze, winginga Imana, uyitakambire, uyibwire uti: "Ndakwinginze Mana, ndakwinginze Mana, unsubizemo umutima unezezwa n'agakiza kawe." Uti: "Ndakwinginze Mana, ntunkureho umwuka wawe wera." Uti: "Ndakwinginze Mana, ntunte kure yo mu maso hawe." Haleluya! Ngo unkomereshe umutima wemera, ngo nibwo nzigisha inzira yawe abacumura. Haleluya! Nuba watambutse muri izi situation, wenda waziguyemo nyine, umwanzi atangiye, ni rwo rwandiko ahora akuregesha, nirwo gakoni ahora agukubitisha. Hanyuma numara guca bugufi imbere y'Imana, ukiyunga nayo, igahanagura ibyo byose byakuregaga, uzabasha kwigisha abandi bari inyuma yawe, uzabaha ubuhamya, ubabwira uti: "Byangendekeye gutya, numva ngeze mu gikombe cyo kwiheba, numva ninjiye mu mwijima, ariko ntakambira Imana, insubizamo imbaraga, ndabyuka ndeguka." Uzumva undi ari kukugisha inama ati: "Bihagaze gutya na gutya." Uzamugira inama uti: "Senga, inginga Imana iguhe imbaraga, iguhe umutima ukomeye." Ibyo ngibyo birarangira utambuke, hanyuma uzashima Imana unezerewe, udafite isoni, udafite ikimwaro. Rero ndakwinginze, takambira Imana yawe, yinginga, uyihendahende. Yemera guhendahendwa, irakugirira ubuntu n'ibambe, igufate ukuboko ikubyutse, hanyuma nawe ubwirize abandi, ubabwire iby'imbabazi n'ubuntu bw'Imana. "Unkomereshe umutima wemera, nibwo nzigisha inzira yawe abacumura." Uzabasha kubwira abantu udafite isoni, uzabasha kubaha ubuhamya, uzagira imbaraga zo kuvuga, ngo abanyabyaha baguhindukirire bityo. Kuko nawe uzaba ufite ubuhamya, kuko nawe uzaba wahawe ijambo, wahawe imbaraga, uzabasha kubwira abantu nabo bahindukirire Imana, bave muri bya bindi bibi, begere Imana, nabo babwirize abandi, abandi nabo bakizwe, hanyuma tuzahurire mu bwami bwo mu ijuru, hanyuma tuzatambuke muri iyi si dufite umutima unezerewe, dufite umutima ufite imbaraga, dufite umutima ufite ibyiringiro. Icyaha gihanagura ibyiringiro mu muntu. Icyaha gituma umuntu agira amaganya. Icyaha gituma umuntu agira umutima mubi. Icyaha kuko uba wagiye kure y'Imana, umwijima niwo uba uganje muri wowe. Rero ndakwinginze, nshuti yanjye, ndakwinginze, inginga Imana, soma iyi zaburi utuje, ubwira Imana uti: "Hisha amaso yawe icyaha cyanjye, hanagura, ntunganye." Hareruya! Imana irabikora. Hanyuma nuryama usinzire, hanyuma nunywa amazi wumva kugeze ku mutima, niwambara umwambaro wumva uraberewe. Ariko iyo uri mu cyaha uhora wumva hari ikitagenda, uhora wumva ahari ntiwari unabizi, ntiwari uzi n'inzira wacamo, ntiwari uzi n'icyo wakora. Nta handi igisubizo ni ukwatuza akanwa kawe ukabwira Imana uko wiyumva n'uko ubishaka n'uko ubibona, ukabwira uti: "Imana, bimeze bihagaze uku nguku, ariko ubigenje gutya, unyuhagiye, untunganye, ucagaguye imirunga, ukebye iyi migozi, untandukanije n'ibi bintu bihora binyizingirizaho, naba muzima, nanjye nkabwira abantu bakareka ibyaha." Haleluya! Ngo unkomereshe umutima wemera, nibwo nzigisha inzira yawe abacumura, abanyabyaha baguhindukirire. Mana, niwe Mana y'agakiza kanjye, unkize urubanza rw'inyama y'umuntu. Haleluya! Ibyaha ni byinshi kandi nta cyaha kiba gitoya. Dawidi hano yari yacumuye, Dawidi hano yari yishe umuntu, Dawidi hano yari yasambanye, Dawidi yari yakoze icyaha, yumva abaye mubi, yumva abaye kure. Ariko ntiyagiye ngo ahera iyo ngiyo, ahubwo yibutse ko Imana ari nyembabazi. Twibuke wa mwana w'ikirara, ngo yaragiye yaya amafaranga ise yari yamuhaye, ngo ubuzima bumaze kumukomerera, abona nta kindi asigaranye, ngo aravuga ati: "Kwa data hariyo abagaragu benshi, kwa data bimeze gutya, reka nsubireyo. Ahari naho atakwemera ko nitwa umwana, yangira umugaragu." Nawe ako kenge kibutsa, Imana iguha ako kenge kibutsa, wibuke ko kwa data hari byose, wibuke ko data afite imbabazi, arakubabarira, arakweza, aragutunganya, arakuhagira, aguhindure mushyashya, kandi arakwandika mu gitabo cy'ubugingo. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nabaciye mu kiganza nk'ucemanzi. Rero nyemerera we kwamburwa uwo mugabane mwiza, we kwamburwa uwo murage mwiza Imana yaguhaye. Satani n'umuriganya, ye kukuriganya, ye kukujyana mu bihendo by'ibyaha ngo agukundishe ibyaha. Kandi ibyaha byambura ubwiza, byambura umunezero, byambura amahoro, bigutwara umugabane wawe. Ariko ngombwa ni kimwe, ni ukwegera Imana ugakira. Haleluya! Ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, abantu inzoka zari zabariye, zabarumaguye, bashize, bari gutaka, Imana ibwira Mose ngo: "Genda ucure inzoka mu muringa, ngo imeze nka ziriya nzoka zariye abantu, ngo hanyuma uyimanike ku giti, ngo umuntu uri bwubure amaso akareba inzoka arakira." Niko Kristo yagombaga kumanikwa ku giti. Umuntu ubuzima bukomereye, isi ishaririye, umuntu urushye, uguye isari n'umwuma, umuntu Satani yatwaje igitugu, umuntu Satani yagize imbohe n'imbata, umuntu Satani yagize umugaragu we, yakwibuka akibuka ko ari kubabara, akibuka ko ari ku mwobo w'urupfu, akibuka ko ari nta kintu afite, akareba ku musaraba, uwo nawe azakira. Rero ndakwinginze, ndakwinginze, uri umukandida w'ibyiza kuko ugihumeka, uri umukandida w'ibyiza kuko ufite impano y'ubuzima, kuko wagize amahirwe ntupfe, kuko wagize amahirwe ukaba uriho, kuko wagize amahirwe ya mpanuka ikaba yaragusize, kuko wagize amahirwe bwa burwayi ukaba warabukize, kuko wagize amahirwe ukaba utapfuye, kuko wagize amahirwe ukaba ubasha kumvira ijambo, uri umukandida w'ibyiza. Bwira Imana uti: "Imana, hisha amaso yawe ibyaha byanjye." Si ngombwa ngo ubivuge, si ngombwa ngo ubibwire abantu, ahubwo bwira Kirisito. Niwe ufite umuti wo kugukiza, niwe ufite umuti wo kukuvura, niwe ufite umuti wo kuguhanduramo iryo hwa, niwe ufite umuti wo kugukuramo urwo ruguma umaranye igihe mama wawe atazi, papa wawe atazi, umugabo wawe atazi, umugore wawe atazi, mu muryango wawe batazi. Ni Yesu wenyine ubasha kugukuramo icyo kimungu ukaba muzima. Rero mwinginga, umubwire ngo: "Kirisito, namenye neza yuko ari wowe ufite umuti wamvura." Namenye neza ko ariwe wampa ibitotsi, namenye ko ariwe wampa agaciro nabuze, namenye ko ariwe wampa ubwiza nabuze, namenye ko ariwe wampa imibereho. None hisha amaso yawe ibyaha byanjye. Ntutekereze ko ibyaha ari ugusambana gusa. N'amaganya ni icyaha, agahinda gakabije, ukumva nta uri wenyine, ukumva ugahorana amarira, ukumva nta wakumva, ukumva nturi mwiza, ugahora wumva uri mubi, ukajya uvuga ngo: "Mana, wandemeye iki?" Ukajya uvuga ngo: "Kubera iki bambyariye iki?" Imana yakuremeye ibyiza, Imana yakuremeye ibyiza, yakuremye igukunze. Uru rurabo rwiza imbere y'Imana, uri mwiza, ukwiye ibyiza. Haleluya! Rero Satani ye kukwihebesha ngo agutware muri uwo mwijima we, ngo ajye akubwira ngo uri mubi, ajye akubwira ngo nta cyiza ugira, akubwira ngo nta n'ikiza wageraho. Oya, uri umukandida w'ibyiza, uri mwiza, ukwiye ibyiza. Haleluya! Ahubwo ntabwo wamenye aho wakirira, ntabwo wamenye icyagukiza, ntabwo wamenye icyakugirira amahoro, ntabwo wamenye icyaguhesha ibyiza. Ni Kirisito wenyine. Rero ndakwinginze, inginga Imana, uyibwire ijambo rimwe uti, soma Izaburi ya 51 ku murongo wa 11, ubwire ngo: "Hisha amaso yawe ibyaha byanjye, hisha amaso yawe amaganya yanjye, hisha amaso yawe agahinda kanjye, hisha amaso yawe ibicumuro byanjye, hisha amaso yawe izi karande." Haleluya! Imana irabikora ngo usibanganye ibyo nakiraniwe byose. Imana yonyine niyo yasibanganya uwo mwobo ufite, iyo nyota uhorana yo gusambana, iyo nyota uhorana yo kwiba, iyo nyota uhorana yo gukora ikibi, iyo nyota uhorana ukumva ufite gap, ukumva ufite umwobo utuzura. Ni Yesu wenyine waza agahagararamo hakuzura. Haleluya! Ni Yesu wenyine. Uwo mutima ukubwira ngo hoya, jya mu bapfumu, uwo mutima ukubwira ngo jya mu kinyarwanda, uwo mutima ukubwira ngo jya kugisha inama, uwo mutima ukubwira ngo jya aha n'aha, uwo mutima ukubwira ngo ciye inzira birakunda, oya, uwo mutima wiwumvira. Ahubwo bwira Yesu, jya ku birenge by'Umukiza, umubwire ngo: "Hisha amaso yawe ibyaha byanjye, usibanganye, usibanganye." Haleluya! "Usibanganye ibyo nakiraniwemo byose. Mana, undememo umutima wera, unsubizemo umutima ukomeye, umutima ufite imbaraga, umutima utarwana, umutima wihangana, umutima udasubiza amagambo mabi, umutima udashaririwe, umutima wishimye." Ni Yesu wawuguha. Haleluya! "Ntunte kure yo mu maso yawe." Imana ntiguhebe, ahubwo uze uyegere, ntabwo yaguta. Icyaha ni Satani ukubwira ngo Imana yaragutaye. Oya, Imana ntabwo yaguta. Ahubwo kubw'uburemere bw'ibintu uhetse, urumva Imana yarakuretse. Oya, yegera igutwaze uwo mutwaro. Haleluya! Ngo unsubizemo kunezezwa n'agakiza kawe. Haleluya! Agakiza kararyoha. Imana yibwire ngo: "Nunsubizemo kunezezwa n'agakiza kawe, ongera unyambike umwambaro w'agakiza, uhishe isoni z'ubwambure bwanjye." Haleluya! Bibwira Imana uri mu cyumba cyawe, bibwira Imana uri mu nzira ugenda. Hari ibyakwambitse ubusa, hari ibyakwambitse ubusa uzi ngewe ntazi, hari ibyakwambitse ubusa umuryango utazi, sosiyete itazi, mu kazi batazi, mu muryango nta no muri korari urimbamo, cyangwa se no mu aha uziranyeho wowe n'umutima wawe. Bwira Imana uti: "Nyambika agakiza, nsubizamo kunezezwa n'agakiza, nyambika umwambaro w'agakiza, uhishe isoni z'ubwambure bwanjye zitagaragara, unkomereshe umutima wemera." Haleluya! Wongere ugire kwizera, ukure, uzamuke. Ngo: "Nibwo nzigisha inzira yawe abacumura, abanyabyaha baguhindukirire." Haleluya! Nshuti zanjye, reka duce bugufi, twinginge Imana, tuyitakambire, tuyitabaze. Imana irabikora kandi uzanezerwa, uzaryama usinzire, uzarya ushire inzara bikuryohere, uzaryama wumve uguwe neza, ndetse uzambara wumve uraberewe, uzagenda mu muhanda ntacyo wikanga, kuko Imana iri hejuru ya byose yicaye muri wowe. Haleluya! Ndakwinginze pe, nyemerera ibintu bishyire mu buryo, nyemerera ubwire Imana utuje, nta gahinda, nta mahane, nta burakare. Imana irabikora. Haleluya! Kubera yuko Kirisito wamanitswe ku giti yamanitswe ngo ukire wowe. Rero ibuka iby'agaciro ufite mu Mana, ibuka ibyawe bihishwe muri Kirisito. Umwanzi yakunyaze, umwanzi yarakurangaje, yarabiguhishe. Rero. Imana y'amahoro nihumura amaso yawe, imenye ibyiza, umenye wowe, umenye ibyiza Imana igufitiye mu biganza, uyegere, urakira kandi uranezerwa, kandi hari n'abazanezerwa kubera wowe. Rero wikwemera ko ugenda ngo uheranwe nabyo, ahubwo ngwino ube umunyago mwiza, nawe unyaga abandi, uzagororerwa ibyiza mu ijuru. Haleluya, haleluya! Nyemerera pe, ibi bintu bishyire mu buryo kandi bizakugwa neza, kandi uzambwira. Haleluya! Bizakugwa neza, bizakugwa neza. Atuza akanwa kawe, ubwire Yesu uti: "Ndarushye, ndaremerewe, nuntwaze uyu mutwaro, nkize ibi byaha." Yesu arabikora, agusubizemo kunezezwa n'agakiza. Haleluya! Agakiza kararyoha, agakiza ni keza. Rero reka dusenge, twiragize Imana. Ujye ukunda Yesu, niwe byose, kuko ngo umunsi Imana imuzura yabaye uwa mbere uhebuje byose, kandi ngo amahoro Imana yazanishije amaraso yo ku musaraba wa Kirisito. Haleluya! Kandi ngo Kirisito Imana yamwunze n'ibintu byose. Rero jya ukunda Kirisito, uce bugufi, umwinginge, umubwire uti: "Hisha amaso yawe ibyaha byanjye, usibanganye, unkuremo umutima woroshye, undeme umutima ukomeye, kandi umpe kunezezwa n'agakiza kawe." Imana rero iragukunda, Imana irakunezererwa buri munsi. Nyemerera, nyemerera ibyo byiza bishe mu Mana, we kubihomba kubwo kunyagwa, ahubwo tera intambwe, Imana irakurindiriye. Rero ndabakunda, ariko Kirisito wakubambiwe agukunda kurusha uko njye nagukunda. Mwegerere rero agutwaze uwo mutwaro. Reka dusenge. Mana, duciye bugufi, turapfukamye, tuzi neza kuri byose kuri twebwe, niyo mpamvu tuguhamagaye ngo uze udukize urubanza rw'ibyaha, udukize, uduhe amahoro, umurike umwijima ugende, umurike amahoro yawe atembe muri twebwe, umurike ibitavuga Imana bigende, umurike intege nke z'ibyaha zigende. Mana, utubyutse, utwegure, wongere udukomeze, uturememo umutima wera, uduhe kunezezwa n'agakiza, kandi utwambike umwambaro w'agakiza. Amaraso yawe ahanagura ibyaha byacu byose, twongere twiyunge nawe, tunezerwe kandi tukunezeze. Hagira abizera kubwo ubuzima tubayemo, hagira abakizwa ku bwacu, nabo tubabwire ibyiza byawe, nabo bakizwe, nabo bazabwira abandi, nabo bakizwe, kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo: "Dore ibisarurwa ni byinshi, ariko abasaruzi ni bakeya." Rero ohereza abakozi, Mana, abakozi bazaboneka ubyukije abaguye, ukanguye abasinziriye, utaruye abazimiye, abo Satani yatwaje igitugu kubera ibyaha. Bakureho uwo mutwaro, babyuke, nabo bajye kuvuga ubutumwa, babwire abandi bakizwe. Ni mu izina rya Yesu Kirisito mbisabye nizeye. Urakoze ku bw'aba ngaba ukijije, urakoze ku bw'aba ngaba ubyukije, urakoze ku bw'aba ngaba uhaye inkoni, urakoze ku bw'aba ngaba uhaye ijambo, nabo bakajya kubwira abandi. Ni mu izina rya Yesu Kirisito mbisabye nizeye. Shalom, shalom! Amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Hareruya! Iri jambo ndarikunda, namwe mujye murikunda. Amahoro arahenze. Rero amahoro abe iwanyu, amahoro abe iwacu mu isi, amahoro abe mu bayishimira mu isi, amahoro abe mu bakunda Imana n'abazayikunda kubw'ijambo riturutse muri twebwe. Haleluya, haleluya!